Kaze kuri Karimagezi Comedy. Meze bite, bafana banje? Nkaba ndi kuvuga ati nk'abasitari, umuntu yazamutse yumvaga atafashe mwene wabo. Reba nka Bansabi na ba Danisi, umuntu asigaye arabahamagara, nta n'ikintu mwe mwavugana akahita gukupa. Ibyo bintu nibyo. Reka nkwereke Nsabi nje, reka nkubwire, nkubwize nta na rimwe, sibyo? Ko wowe wazamutse bagufasha kujya wumva wowe utafashe uwundi. Ariko reka mbabaze, reba nka Danisi ntabwo uriya mutwe ari kuyikaraga aho kugira ngo badushiremo twebwe ab'i Musanze, bakagenda bagakubitamo zirangegera z'i Kigali, zikagenda zikabyica, zigapfa gukina n'ibyo zitazi. Ubu ngubu uri kubona atari umukinnyi muzima. Gusharingira video yanjye wange kuyireba, ngo bavuga nyandikira message, wandikira message uyirengagize. None wowe uri kugira ngo mfate afana wanje, wowe nimba ugiriye impuhwe, kora subscribe, share, comment, ubundi dukomezanye. Nanjye nankura nabi, ariko kuzamuka birapfuye gute? Wumva wowe urebye n'iyi video ukabona wagira icyo umfasha, nyandikira kuri izi nimero, cyangwa ujemo unyandikire muri comment, usigemo nimero zawe, ndaza kuzibona ntaribe. Ariko abo bantu ni inyamaswa, nta kintu bagufasha, kandi bo barabafashije. Nta muntu wazamutse batamufashije. Sabe ni Kiramani wamufashije, abo babijobisha bose. None twewe bumva yuko nta kintu badufasha, turi abana b'iwabo. Mbese hako utuvugisha ukuri, wanga gufasha mwene wanyu, ukagenda ugakubita izo ngegera z'i Kigali zitazi no gukina, ngo nizo zifite amafaranga n'amabuno. Abo bakobwa mukirirwa muri badandura, aho mukirirwa muri abacugagura, none ngo ntamushaka kudushyira, umushiragamo abakobwa beza. Umukobwa nayinshiragamo ubusa kumwe ngo nguzane 400,000, 400,000 se nabikura ndetse nafata no kwijana umutwe gusa. Murata kora subscribe, share, comment. Ureka izo ngegera ziri kugenda zigapfa kuzambaguza ibintu, ukanga ba Karimagezi ngo bagende babakinire video nzima. Ubu ngubu mu byo ngahita ngusharingira akavideo kanjye nawe wamfasha ngo nimugiriye impuhwe mwifashirize.